muri no minsi haragaragara abahanzi bamwe bahanga ibihangano birimo ibitutsi ibitutsi none nta nubwo bigituka wumva bituka icyo bitikiremwa mu biteye ubwoba biteye isoni bageze naho batuka ababyeyi b'umuntu sinzi hariho indirimbo ureba umuntu ngo yahanze witwa ngo ni umuhanzi ukibaza nk'uyu nguyu yayihanze yanyoye ibiki kuko umutima nama ntabwo wakubwira kuvuga biriya bintu uziko bizajya public uziko bizajya abana bawe bazabibona umugore wawe bazabibona hari igihe wibaza ati yari yanyoye ibiki uyu muntu ajya guhanga ibi bintu ugasanga aho kugira ngo ahange igihangano kizima ahubwo arahange ibikorwa bigize ibyaha Libre rihanangiriza abo bantu bose bari bwiyumve muri ibi mvuze hari abahanga bahanga ibishegu bogeza ibikorwa by'ubwomanzi n'urukoza soni n'ubusambanyi noneho haje n'abahanga bahanga batuka abantu noneho sino ukumva baratuka icyo bita umubyeyi wari we wese umuntu wese ukumva yatutswe ribira bihanangiriza irabaha ubutumwa bwo kugira ngo babivemo bahanga ibihangano bizima naho guhanga ibihangano birimo ibitutsi bitesha agaciro ikiremwa muntu birimo kwandagaza ikiremwa muntu ntabwo izabyihanganira irabibutsa ko imyitwarire nkingi iganisha ku bikorwa bigize ibyaha bihanwa n'amategeko inama abahanzi tubagira abahanzi baragirwa inama yo guhanga ibihangano bitabahanganisha n'amategeko abahanzi bahanga ibihangano bitabahanganisha n'amategeko kuko guhanga igihangano kiguhanganisha n'amategeko muri make ni inzira yawe yo kuzima ni inzira yawe yo kugira ngo akazi karangire ibihangano nk'ibyo bituma utamara igihe hano ni byiza ko wahanga igihangano kitaguhanganisha n'amategeko kuko guhanga igihangano kiguhanganisha n'amategeko nta buhanga burimo pe nta nabuki ahubwo wowe wagombye guhanga igihangano gituma abantu bakumva bakaba bahora bakwibuka hari ubundi butumwa nagira ngo wenda mpe abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga wenda nka za Twitter cyane bijyanye byo bijyanye n'aya matelefone ujya kubona ukabona umuntu aranditse ariko wenda nuko bandika bahisha n'amazina yabo yenyewe biyise twatuzina akajya akavuga ati telefone yanjye kuko ntari umunyamahanga ntabwo izigera iboneka nimukebuke mwirebe nubwo nabo barimo ariko iyo ikirego cyaje gutangwa ntabwo bakubaza nationalite bakubona nk'umuntu wahohotewe ugomba kwakirwa kujya hariya rero kandika ngo jyewe telefone yanjye cyangwa ikirego cyanjye ntigikurikiranwa ngo kuko ngo ntari umunyamahanga ukeka kuri gushyira pressure ku rwego rw'ubugenzacyaha aho ngaho uribeshya ntabwo dukora kuri pressure ahubwo dukora mu buryo bwemewe n'amategeko mu buryo bwateganyijwe n'amategeko ku buryo ikirego gikurikiranwa nk'uko cyakagombye gukurikiranwa uwo uriwe wese nta priority uvuga priority ni uko ibirego byaje ikirego kiraza kikaba signed ahantu hatandukanye bitewe naho icyaha cyakorewe ubwo rero kwandika gutyo uzi ko uri gutera pressure abo bantu turabagira inama bareke kugwa mu mutego uwo ni umutego wa propaganda uwo ba bantu cyane baba hanze barwanya igihugu bashaka gukura urwikekwe hagati y'abanyarwanda n'inzego leta iba yarashyizeho social media ni ku karubanda ugasanga umuntu ngo agiye kubohokera kuri social media akajyaho akavuga ngira ngo
ngira ngo banyirabayazana nimwebwe nimwe mufite kamera hano imbere yego si mwese ariko bamwe muri mwe cyangwa bagenzi banyu bataje ukamutunga kamera hari ikintu bita social responsibility yaba social media users social responsibility hari inchingano wowe ufite kamera YouTube ufite YouTube channel ufite Instagram ufite social media platform yari yose hari inchingano ufite kuri public kuri rubanda wo kutabagezaho amakuru abakuru mutima amakuru abateza isoni amakuru ashobora gutera n'ikindi kintu cyari cyo cyose umuntu agiye hariya amaze n'imyaka 30 agiye kuvuga ngo ukuntu ngo umubyeyi we yamusambanyaga kandi uwo muntu afite umugore afite umugabo afite n'abana babana jo barajya ku ishuri babwira ati dore mama uyu ni umwana wa mu mama wagize urumva hari umuririmbyi yararirimbye ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge nukuvuga ngo wowe ubereyeho hari abantu ubereyeho ntabwo rushobora kuvuga ngo ese ubundi uyu muntu ajya kubohoka hariya kuri iriya YouTube kuri ya kamera urahabohokerane ninde ugufasha tuzi neza ko uyu muntu afite ibibazo nk'ibyo ajya kureba ba bantu b'inzobere mu by'imitekerereze wowe hariya ahubwo uzarebe comment bashyiraho nizo kumwongerera ibibazo kumutuka abantu nibagire ikintu cyo kwigirira ibanga hari ibintu bajya hanze haye imvugo bava ngo ni ukwimena inda ugasanga umuntu agiye hariya umugabo ngo umugore yarananiye ngo yirwa agira gute kandi n'umukuru w'umudugudu ntabyazi ntiwanatanze n'ikirigo ntiwagiye n'umwisanga hanyuma mwebwe rero ba social media users kubera gukurikira za views ikintu bita integrity ubunyangamugayo bamwe barabutaye mumbwize ukuri abantu bageze naho muri izi channel ngo ziyobokamana zifite ngo editorial line ziyobokamana bigeze aho bakira umuntu wigamba ko yisha abantu ngo yanyoye n'amaraso bakabipublika umutima nama wa bamwe wagiye heko nimumbwize ukuri wagiye hari ibintu hari abantu bisanze bakoresha social media ariko batazi bakibagirwa umutima nama wabo ibyo bintu turabihanangirije ntabwo dushimishwa nuko uzagikurikiranwa muri RIB kuko bamwe barakurikiranwa biteye n'isoni uvuga ngo uri mwiyobokamana ahubwo ukaburi mu byaha wavuye muri editorial line ukajya gutangaza ibihuha ntabwo bidushimisha ko mukurikiranwa icyo inama tujye nuko izi social media platform ni uburyo bwaje tugomba kubyaza umusaruro tuzirikana umurongo w'amategeko leta ishyiramo imbaraga kugira ngo izi social media tuzibyaze umusaruro aho igiciro cya internet bakimanura umunsi ku wundi aho bubaka ibikorwa remezo ni uburyo bwo kugira ngo abantu biremere bihangira imirimo ariko turayihangira imirimo dute mu buryo amategeko yateganyije ntabwo avuga ngo kwihangira imirimo ngo uragenda ufate ibintu byose ushyire hari bigeze naho umuntu afata ifoto y'umuntu akeditinga akamuryamisha mu bitaro ngo kuko ari umustari agashyiraho RIP RIP yapfuye wowe ukaryama ugasinzira ugakora ibyo bintu naho ngaho tugeze ariko rero noneho mbabwira uko bimeze ngira ngo umurongo utukura hari bamwe bamaze kurenga amategeko arahari ntabwo azabyemera guhora akandagirwa inyungu ndavuga za views inyungu bari gukura muri ibi bintu niyo iri gutuma abantu bata ubunyangamugayo muzi birashoboka content hano zirahari content nyinshi zirahari niyi ngiyi ndi kubaha ni content mushakire content mu buryo bwiza kuko zirahari pe ahubwo abantu bamwe ntibicara ngo batekeze content nzima zirahari zakugaburira zabona views ukabona nayo mafaranga social media platforms zimwe ziri gukoreshwa kukangisha gusebanya murabizi aho umuntu abwira undi ngo nutama amafaranga uyu mubare
ya mafoto yawe wambaye ubusa ndayashyira hanze. Ibyo ni ibintu bikunda kuba hagati y'abantu bigeze gukundana bakajya boherezanya mafoto. Turabwira ko icya mbere gukundana n'umuntu ntibivuga ko ugomba kumwohereza amafoto yawe y'ubwambure. Wowe uyamwoherereje uri nyirabayaza. Ingaruka zizavamo rero ni izo ngizo. Zo abantu bagashwana bagatangira gusebanya batyo. Wowe wayohereje wakoze icyaha cyo gukwirakwiza amafoto y'ukoza so. Nawe uri gukangisha kanaka kumusebya. Icyo ni icyaha nacyo uri gukora. Social media nanone ziri gukoreshwa mu kwamamaza. Navuga izo kwamamaza abantu ngo bafite ingufu ingufu surnaturel ingufu zidasanzwe bageze naho bavuga ngo bagaruze ibyibwe abantu bagaruze ibyibwe mwirirwa mwamamaza muzi ko mubeshya baje bagafatanya n'aribo izi telefone zikajya zigaruzwa ko atari yegera ribu ngo azabibwira ahubwo abantu barirwa batanga amafaranga wowe bagutwaye miliyoni ijana ukiruka nko kajya mu Bugesera ngo ugiye gushaka kanaka kiruka nko kajya ku Rusumo cyangwa ngo ugiye Rubavu ngo gushaka kanaka ngo ibyibwe akabanza akakuryamo hafi nk'icya kabiri ubundi ukazagarura ubwenge uje kuri ribu uje kurega ngo ngo yantwariye amafaranga ngo nabya bindi ntiyabigarusha ubundi wari kuza kuri ribu mbere muri make muri gufatanya na ba bantu kugaragaza ko inzego za leta zigaruza ibyibwe ntacyo zikora ahubwo abantu aribo bafite ubwo bushobozi ngo kugaruza ibyibwe ntibishoboka barakurya amafaranga nabivuze ko social media zibikoresha mu buryo bwo kwamamaza ubwomanzi ubusambanyi ibintu ngira ngo tugenze gakya kuko hari icyo bita gutangaza ibikorwa by'urukoza soni turibaza hakorwa iki nabari gukurikiranwa usanga habamo tuvuge iyo twagize uwo dukurikirana wakoze ibintu nk'ibi usanga bagenzi be nabo bari kuza muri za defense ngo baramubeshyera ariko bikanarangira nabo ubwabo bamwe basubiye na hariya bakajya kwigamba ngo twarabikoze amafaranga twarayariye nyine ewe ugasanga barigamba hari icyo nkundi amategeko ntabwo ajya yemera ko yagumya gukandagirwa ndagira ngo mbabwire ko ari ukwibeshya gutegereza ko amategeko adahari amategeko iteka azirwanira igihe cyose hari uzayakandagira hari rero n'abatekamutwe ngira ngo muri ino minsi mushobora kuba muri hano mwarakiriye utumesaje ngo ishyura kuri iyi nimero rwose ntukajye wemera hari rero uwo bikubitsana n'uko yari agiye kwishyura koko agahita yishyuraho dushishoze tugira amakenga wa muntu ubeshywa ngo umwana wanjye ngo umwana wawe baramugonze ngo ari ku bitaro bakaguhamagara ngo papa we ninde ngo dukore ifishi ngo ohereza amafaranga ibyo bintu ntimubyemere ni ukubeshya ubutumwa muze kubugeza ku bantu neza ikindi cya kabiri umuntu aguhamagaye yitiriye kampani runaka ngo ndagira ngo nkwinjize muri mokash akakubwira ibintu amakode akubwira nayo aguhindura iki password yawe ikabirahindutse akinjira muri mokash akajya ku mabanki akaretera akagutwara amafaranga hari ibintu dushobora kwirinda noneho wabaza nk'aho umuntu victime ati se byagenze gute ngo yambwiye ngo urumva ngo yambwiye ngo ndi mukavuyo ngo ambwira ibintu ntumva ngo none si ibintu utumva kucyo ubikora hari igihe wumva wamubaza gutyo ariko ukabyihora kuko aba ari victime agutakiye ukabikurikirana ariko rero uyu ni umwanya mwiza nyine ikintu utumva ntugikora mwumvise yitwa Murangira Bitelin umwe wagarutse kuri ibibazo bimaze iminsi bivugwa cyane hirya no hino mwabyumvise bigaruka ku mbuga nkoranyambaga muri showbiz n'ibindi bigiye bitandukanye akomeje ku ntambara y'amagambo imaze iminsi ivugwa mu ruganda rw'imyidagaduro cyangwa se ibijyanye nka briefing mwabyumvise mu gihe cyashize hey ni byinshi yavuze ni byinshi yagarutseho mwabyiyumviye ikindi yagarutseho ni ibijyanye na bimwe twakomeje mu minsi yashize bya bamwe
ubigambye ko ngo batwaye ubuzima bwa Pasteur Théogène nabyo bigarutseho ndetse azana gukomoza ku bibiga amatelefone abyo kumuza bakora scam yo kubeshya abantu ngo nutaba amafaranga ndaza gushyira amafoto yawe hanze mwarabyumvise ni benshi bagiye babyisangamo cyangwa se bishyanze mu bibazo nk'ibi ngibi twaje tubigaruka mu gihe cyashize gusa muri iki gihe kintu kigezweho cyangwa se kirimo kuvugwaho cyane ni bigaruka kuri dissing cyangwa se gutera amagambo kuri hagati y'abaraperi babiri avuga ati biteye isoni kubabona umuraperi avuga amagambo cyangwa se kuri umuhanzi aririmba amagambo nk'ayangaya nagavuze ngo umuraperi yavuze umuhanzi muri rusange ati biteye isoni kukibaza ngo yabayanguye ibi cyangwa se akora ibi ngibi byagenze bitu byaciye mu zihenzira n'amagambo yatangaje kuri uyu munsi bwo hashyizwaga telefone bamwe mu bazibwe zafashwe nari birumvikana ibasha kuzigaruza ndetse igaragaza namwe makoraga ibyo byaha nyuma kugaragaza abo ngabo ribagirutse kuri ibi ngibi bimaze iminsi bivugwa dore ko namwe bavuze ngo RIB igomba kugira icyo ivuga cyangwa se icyo ikora kuri ibi ngibi cyangwa se ivuga kuri ibibazo bimaze ibisi kuri imbuga nkoranyambaga benshi babyibazaho byinshi so murangira bitse nubwo butumwa yatanze nawe mwabyumvise mwadukurikiye ariko se murabitekerezaho cyangwa se murabyumva gute mbere ko bivugaho ariko na pundit nawe ari igitekerezo cyo kubitangaho cyangwa se abifiteho nk'umupundit wa showbiz ireka twumva abanyarwanda natwe tukagaruka nyuma koko ngo tujya tubiye mu mwanya tuba tubiye mu mwanya tureke bisandure binigure bo itezuye nagenda bisoma nabyo byatangiye kuza kuri WhatsApp na uzimbona benshi babimbazaho batangiye ariko mwabyumvise umuntu ubutumwa yatanze ibi navuze ntago harimo gutabwa muri yombi cyangwa se wawe yataye muri yombi yano kubihanangiriza gusa babwira ati kuki mutaririmba ibindi cyangwa se mutaririmba izindi ndirimbo zirimo ubutumwa bwiza nibyo arimo avuga cyangwa se yakomozagaho